Banyarwandakazi inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba turabasuhuje. Turi kuwa gatandatu tariki 31 ukwezi kwa 10 umwaka wa 2020. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomsene mpora musanga. Nkuko tudahwema kubibabwira, ikiganiro biza tubireba tugaceceka twagiteguye mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera amabi cyangwa amahano yose abera mu muryango nyarwanda, cyane ko uko kubirebera no kubiceceka ari byo byagiye bituma igihugu cyacu u Rwanda kigwa mu kangaratete. Nkuko rero mubimenyereye, inshuro nyinshi tubazanira abatumirwa. Umutumirwa tubafitiye uyu munsi nta nubwo ahari twakagombye kuba tukimwita umutumirwa, ni umusangwa kuko mumaze kumukurikirana kenshi kandi mwagiye mutwereka ko mukunda ibiganiro bye. Uwo nta wundi rero ni Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Nkaba ngira rwose ngo tudatinze muhikaze mu kiganiro, hanyuma afate n'umwanya wo gusuhuza abaduteza amatwi. Bwana Ambasaderi, ijambo ni ryawe. Ndagusuhuje cyane muvandimwe Jean Paul. Ndasuhuza kandi n'abakurikiye ibiganiro byawe dukunda, kuko nibo baduha ingufu zo gukomeza gukora ibyo twiyemeje. Urakoze cyane, natwe turagushimiye rwose kuba witabiriye ubutumire bwacu, kandi tunizera ko igihe cyose tuzakwiyambaza uzagenda ugerageza kudufasha. Bwana Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, uyu munsi twagutumiye muri studio za biza tubireba kubera umuryango washinzwe cyangwa se ihuriro navuga rihuza amashyaka ya politike ndetse n'imiryango ya societe civile, washinzwe ku itariki 23 hagati ya 23 na 24 muri Gicurasi. Ni ukuvuga nta gihe kinini gishize rwose, n'amezi makeya. Ihuriro mwise Rwanda Bridge Builders. Muri makeya rero nagutumiye kugira ngo tugerageze kurebera hamwe muri ayo mezi ashize kugeza uyu munsi Rwanda Bridge Builders ihagaze ite. Ambasaderi, urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Ndagira ngo ntabwo naje kuvuga inkuru cyangwa kuvuga kuganira gusa bisanzwe, nuko ndi umuvugizi wa Rwanda Bridge Builders. Bagenzi banjye bampaye icyizere kugira ngo iyo bibaye ngombwa njye nganiriza abanyarwanda, abanyamakuru se ndetse n'abanyamahanga igihe bibaye ngombwa, mbasobanurira uyu mushinga uko watangiye, uko umeze, uko aho ugeze n'aho ugana. Ubwo rero nakubwira ko muri ayo mezi 5 tumaze, ibintu byose biragenda neza cyane. Mu by'ukuri nta wakoresha ijambo ngo ni ihuriro cyangwa ni urugaga nk'uko bikunze kuba mu by'amashyaka cyangwa muri societe civile. Aho twavuga ko ari umushinga twagejeje ku banyarwanda bari muri societe civile n'amashyaka ya politike, ubwabo bakavuga bati reka noneho twishyire hamwe kugira ngo dutangire twungurana ibitekerezo ku hazaza ejo h'abanyarwanda n'u Rwanda, noneho dufatanye n'ibikorwa dushoboye gufatanya byose. Ubwo rero ni ukuvuga ko muri ayo mezi koko twaratangiye kandi tumaze kugera ku bintu bitari bike. Nanone ntabwo ibintu byose bishobora kwera nka ariko rero navuga rwose ko bigenda neza kandi twatangiye turi 35, ubu tugeze hafi kuri 40, kuko hari bamwe batubwiye bati mwe muretse dutekereze mbere yo gukomezanya namwe, ariko nta barava mu muryango wacu kuva twatangira. Naba mpagarariye aho wenda ibindi ibibazo byose ufite rwose wabibaza nkabigusubiza. Yego, urakoze cyane. Ambasaderi Jean-Marie Vianney, rero ntabwo napfuye kugutumira gusa, nagutumiye kubera ko hari ibibazo byumvikanye mu bantu batandukanye, abantu ku giti cyabo cyangwa se ku maradiyo cyangwa se mu yandi mashyaka. Uragira uti
kuva Rwanda Bridge Builders yatangira ubu ihagaze neza cyane, ariko naguhamagaye muri studio kubera wenda sinjya no kubica ku ruhande kuko nkurikirana amakuru cyangwa se ibibera muri sosiyete nyarwanda. Hari abantu ku giti cyabo wenda navuga mperutse kumva ibyasohotse mu binyamakuru, navuga ko hari radiyo y'umugabo witwa Semana Tarsisi ukunze gukora ibiganiro nawe ku bibazo by'abanyarwanda. Uko nabikurikiranye numvishe hari ibyo banenga, bavuga bati Rwanda Bridge Builders nta cyizere tuyibonamo. Hanyuma muri iyi minsi humvikanye abantu bo mu Ishema Party, ni ukuvuga ishyaka rya Nahimana Thomas yafatanyije na bagenzi be, bivugwa yuko abo bantu basezeye cyangwa se babaye bavuye muri Rwanda Bridge Builders. Humvikanye radiyo ishakwe ngira ngo n'abantu ni ishyaka cyangwa se n'ijwi ry'abantu bahoze muri RNC baza kuyivamo bifatanya n'ikindi gice nanone cyari cyavuye muri FDI inkingi, bakaba bafite radiyo yitwa Ishakwe. Ndetse mu minsi yashize humvikanye na Padiri Mutarambirwa Atanazi. Aba bose bavuga yuko mu by'ukuri uko nabyumvise, numvise bavuga bati Rwanda Bridge Builders nta cyizere itanga. Ariko wowe uragira uti ibintu byose biragenda neza. Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, gerageza usobanurire abaduteza amatwi kuri ibibazo bivugwa mu gihe mwebwe mubona ko bigenda neza. Icya mbere, twebwe muri Rwanda Bridge Builders twemeje ko tugomba kwirinda cya mbere gikomeye ni uguteranya amagambo n'abadatekereza nkatwe. Bafite uburenganzira bwo kugira ibitekerezo byabo bakabivuga uko bashatse, yewe bashaka bakanatukana nk'uko bamwe babikoze. Ariko rero duhereye ku wa mbere wavuze, ni umunyamakuru, ntabwo ari umunyapolitike, ntabwo ari muri Rwanda Bridge Builders, ntabwo yaje mu nama twagiye dukora, uretse ko inama yo zirangiye tugira ibiganiro n'abanyamakuru bakabaza tukabasubiza. Ibyo twiga mu nama ntabizi, uko twabyize ntabizi. Ubwo rero kuvuga ibintu nge icyo ntinya natwe na bagenzi bacu, dutinya abantu bashyanuka, niko navuga, bakavuga ibintu batazi batakurikiye, bagakoresha gusa ibyo bakeka. Mujya mwirinda, abanyarwanda bagomba kwirinda abantu bakeka ngo bahereye ngo kanaka uriya ntitumukunda agomba kuvamo, uriya ibiki n'ibiki. Twebwe ntabwo tubyemera. Nta muntu waza ngo nuko ari umunyamakuru ngo ajye kubeshya. Wenda turamureka akabeshya cyangwa akavuga ibyo atekereza, ariko ntabwo dusukuvuga ko tuba twemeye ibyo avuga, kandi n'abanyarwanda ntibagomba kwemera ibyo avuze. Urumva, nahereye ko uvuze wa mbere w'umunyamakuru nabo bakorana. Vuga iyi radiyo yindi, ariko ni radiyo y'ishyaka runaka. Iryo shyaka navuze Ishema Party, mvugana na Ishakwe. Oya, wabanje ku Ishakwe. Ishakwe ni ishyaka mu by'ukuri, bafite umurongo bagenderaho, natwe tukagira umurongo tugenderaho. Icyo nabwira abanyarwanda batwumva ni uko Ishakwe twaritumije rugikubita mu ba mbere twatumije, kugira ngo niba bemeye kuganira n'abandi banyarwanda badusange mu cyumba cy'inama kuri iriya tariki ya 23 na 24 Gicurasi uyu mwaka. Twarabatumije tubohereza n'impapuro zose zirebana n'umushinga twashaka kubagezaho, nk'uko twabigenje ku yandi mashyaka n'amashyirahamwe ya sosiyete sivile.
mu kinyarwanda rero twebwe uko tubikeka wenda nuko tutazi umuco ariko byantangaza ko abantu 100 batamenya umuco. Iyo umuntu agutumiye tuzahurira aha n'aha tuganire, mu kinyarwanda yewe no mu kizungu no mu muco w'abantu muri rusange uramubwira uti nzaba mfite akandi kazi cyangwa se sinshaka guhura nawe, mfite ibindi ndimo, aho kugira ngo uhite ufata ingoma uvuze ujye kuri radiyo uvuge utukana urega ukeka inama itaranaba cyangwa se niyo bimaze kuba ukajya kuvuga ibintu utazi waranze ubutumire. Ntabwo umuntu yagutumira ngo wanjye kumusubiza, ahubwo ujye ku karubanda kumukomera kamo. Umuco wa kinyarwanda nturaba mubi ku buryo twagera aho ngaho. Twifuza ko ni nacyo tubwira n'abanyarwanda bose, ibintu byo gushyamirana, byo gutukana, byo kubeshyerana, byo gushyira abantu hanze nta cyubahiro kirimo, ntabwo ari umuco mwiza. Ntabwo ari umuco mwiza. Njye navuga ko no muri politiki y'u Rwanda n'ibyago byose twagize ni ukubera icyo kintu kibifitemo uruhare rukomeye cyane, uruhare rukomeye. Iyo bintu byagize kuri radiyo hakazamo ibitutsi, burya kubigarura biba bigoye. Abo ngabo rero nta kindi, ntabwo najya mu byo bavuze kuko ntabwo bazi uko inama yacu yagenze, ntibayijemo. Hari ibyo bavuze bitigeze bibaho, ahubwo bagatukana. Ubwo simbigarukaho. Wenda bwana ambasaderi, tutari twajya ku bandi, nibuka ko nk'inama ya mbere mwakoze uyu munyamakuru Semana Tarsisi yayijemo, ariko uko nabikurikiranye yatashye atanyuzwe n'ubusobanuro mutanga. Hanyuma ukanagira uti abo mwishakwe nabo twarabatumiye banga kuza, ariko turi kumva bavuga ibintu bidafite aho bihuriye. Ndagira ngo use nusobanurira neza, kuko hari igihe nk'abantu bakora itangazamakuru cyangwa se nyine bafite imbuga bavugiraho bagongana n'abanyepolitike, kubera yuko wenda rimwe na rimwe hari igihe abo banyepolitike cyangwa se abo bantu muri societe civile bashobora kuba bifuza ko abavugira kuri izo mbuga cyangwa se kuri ayo maradiyo bavuga ibyo bo bifuza. Ntabwo wenda byaba ari aho bishingiye, akaba ariho twebwe rwose ntabwo amaradiyo twifuza ko avuga ibyo twifuza, ariko twifuza ko nibura yavugisha ukuri, adataranye ngo ajye kuvuga ibyo tutavuze, ibyo tutakoze. Ntabwo dushaka guterana amagambo nabo. Uvuze bwana Semana Tarsisi rwose, kuko yaje mu nama twagiranye n'abanyamakuru ya mbere, yamaze n'amasaha ndakeka arenze 2 tuganira n'abanyamakuru. Ashobora kuba kuko hari ibyo atishimiye, ariko biramureba. None se yari wenyine? Abanyamakuru bari benshi. Kuki se abandi banyamakuru bo batagiye ku maradiyo ngo batangire kuvuga yataka umuntu kanaka? Aho ngaho niho hari ikibazo mu by'ukuri. Nabundi umunyamakuru afite uburenganzira bwo kuvuga icyo ashatse cyose, kandi ntawamupfutse umunwa, arakivuga n'ubundi. Kandi Semana ntibwabaye bwa nyuma tumutumira, no mu yindi yabaye nyuma twaramutumiye, kandi yaraje arabaza. Nejo nidukora inama tugahura n'abanyamakuru tuzamutumira, azaza. Semana we ntabwo yigeze yanga kuza, ahubwo wenda ashobora kuba yaza yava mu nama akavuga ibye nk'uko abibona, nabyo kandi n'uburenganzira bwe. Ntabwo Semana rwose nta mpungenge, nta kibazo aduteye. Ngewe radiyo ya Semana bakunze kumvuga kenshi, ntabwo nigeze mbanyomoza, kuko nzi umuntu uri kuri radiyo natwe tuba tuziranye. Semana turaziranye cyane. Ubwo rero ntabwo nagaruka ku byo yavuze, kandi ntabwo ari bibi cyane, ntabwo ari ibitutsi. Ahubwo icyo gihe nge namubwira nti, ese kuzi abayobozi cyangwa abahuza bikorwa buriya mushinga, ni kuki utabegera ngo muganire? Kandi ndumva baganiriye mu bo duhuriye
muri komite mpuzabikorwa. Ubwo rero ibyo si bibi rwose, kuko icyo dushyize imbere ni ukumenyera kuganira. Ubwo ndabivuga ku byerekeye abanyamakuru, ariko ndabivuga cyane cyane no ku miryango no ku mashyirahamwe ya politike cyangwa yigenga ya gisivile ahuriye muri Rwanda Bridge Builders. Dialogue niyo ndangagaciro ya mbere twashyize imbere. Iyo tugize icyo tutumvikanaho kandi twumvikanye kuri byose, twaba tubeshyana cyangwa natwe twaba twibeshya. Ntabwo abantu bashobora guhuza kuri byose. Ubyara abana, ushyingirwa n'umugore cyangwa n'umugabo, mukaba mwamarana imyaka 60 mubana, ariko buri munsi mufite ikintu mutumvikanaho, mufite ikintu muvuguruzanyaho. Ariko iteka abantu batumvikanye ku kintu, ntabwo mugomba guhita basenya cyangwa ngo bahite umwe agenda akava mu nzu undi akava mu nzu. Icyo gihe ntabwo mwakubaka nyine. Twebwe rero twemeje ko tugomba gukora dialogue. Niba hari icyo tutumvikanyeho tukaganira, kandi ntitujye ku karubanda. Icyo ngicyo ibanga umuryango, kugira ngo umuryango ukomere wirinda kujya ku karubanda buri munsi. Nta wundi urasenya kuko ubwo uravuga abo ngabo bari hano hanze hamwe natwe, ariko kibagirwa ko inshingano yacu ni ukugira ngo twimakaze amahame ya demokarasi mu Rwanda. Ni ukuvuga ko mu Rwanda hari ingoma iyobora igihugu cyacu muri iki gihe. Niyo ya mbere tugitangira imirimo yacu ya Rwanda Bridge Builders. Ingoma ya FPR n'abakozi bayo, abanyamakuru bayo, nibo ba mbere batangiye kuturasa no kudutera amabuye. Ikibabaza nuko baravuga ibintu bwacya ukabona bamwe mu bo tubona hanze batari benshi, ariko bamwe ugasanga nabo bari gusubira mu byo FPR yarayivuze, bakibasira abantu FPR yarayibasiye, bagatangira kutwamagana, bakagira bati ambasade. Ibyo nibyo nagiraga ngo wenda mbikubazeho kugira ngo use n'ubisobanurira abanyarwanda, kuko wavuze uti abantu bo mwishakwe twarabatumiye ariko ntago bitabiriye. Ibyo ari byose nubwo batitabiriye bafite impamvu babasubije yatumye batitabira. Ariko uyu munsi uko byumvikana, ntabwo badusubije, ntabwo bigeze basubiza, kandi ntabwo tuvuga ko bakoze icyaha. Bafite uburenganzira bwo kudasubiza, ariko navuze nti mu muco, navuze mu muco wa Kinyarwanda, umuntu yagutumiye ukagira impamvu zo kutajya mu bukwe, ntabwo ujya ku gasozi hakurya ngo utangire kubatuka. Nicyo ngira navuze. Yego, ariko uyu munsi uko byumvikana, kuko nge sinashatse ko abanyarwanda bakomeza kumva uruhande rumwe gusa. Nashatse ko ibyo ari byo byose mugira icyo mubwira abanyarwanda, ko uko nabyumvishe kwishakwe bavuga yuko ikiraro cyangwa se bridge, Rwanda Bridge, ari nk'ikiraro cy'ibikenyeri, ngo kubera yuko cyubakiye ku bantu badafite indangagaciro. Bivugwa ko ngo harimo abantu b'ibisambo n'abicanyi n'ibyo. Mukeka ko ibyo bintu wenda bivugwa ari byo byaba byaratumye abo bantu batitabira cyangwa ngo babasubize? Ntabwo ndi mu mitima yabo ngo mbasubirize, kandi sinshaka guterana amagambo nabo, kuko nakubwiye ko mu muco hari ibitarengwaho. Ntabwo nshaka guterana amagambo nabo rwose, bafite uburenganzira bwo kuvuga ibyo bashatse, ariko rero abanyarwanda nabo barakuze bihagije ku buryo bamenya ushobora kuba afite ukuri. Bo niba bacyaha ko ari abamarayika bakomeze, nababwira iki? Ariko njyewe ikintangaza gusa nuko ikintu kintangaza nuko akenshi uretse na Rwanda Bridge Builders na mbere yaho ari ibintu bakunze kuvuga, naraye mbisomye muri Rushyashya cyangwa mu Gihe, nkibaza byinshi. Ntabwo rwose ishyaka ryo muri opposition ryari rikwiye kugira
inshingano yo kwataka yo gusebya abandi bo muri opposition niyo baba bafite ibyaha yego babikora ariko nge nakwibanda cyane cyane ku bivuga ngo urarwanya ingoma runaka yirwanye twe ntabwo rero dufite agatuza kanini ko kurwanya abantu bose ntabwo ari cyo twashyireho Rwanda Bridge Builders niba bafite icyo bashaka kugeza ku bandi babegereye bakababwira bati dore ko mufite barubebe muri mwe ari abantu mwabavanyemo tugakorana ariko rero ntabwo twumva impamvu hari bamwe bavuga ko abanyarwanda badakwiye kwishyira hamwe ngo bakorane ntibishoboka twe ntabwo dushobora kubumva kuri iyo ngingo ntabwo twabumva umuntu uvuga ngo nimureke kwishyira hamwe na kanaka cyangwa na kanaka ntabwo dushobora kumwemerera azaze tubiganireyo atwumvisha impamvu ariko ntabwo ugendeye kuri ibyo twamarana kuko muri 1994 burya niyo reference dukunda gutanga hari abantu benshi bagiye bicwa nako hafi ya bose bishwe bazira gutungwa agatoki babeshyerwa na radio runaka amaradiyo bagiye bita amaradiyo y'urwango babeshyerwa n'ibinyamakuru runaka umunsi wagera bakagufata bakakwica kubera ko kanaka yakwanduje kanaka yagusize ibara ukaba wapfuye rega nibyo bita mu cyongereza character assassination umuntu akakwibasira kuva ku munsi wa mbere kubera ishyari kubera urwango washobora kuba gufitiye kubera ko wenda bamugutumye kubera ibintu hari impamvu nyinshi ntawabigaruka ariko wenda reka dukomeze tuvuge iby'umushinga wacu ndagira ngo turebe kuko ntabwo mu kinyarwanda baravuga ngo umuryango utazimuye uba ugiye kugira gute uba ugiye gucika ntabwo rero ari uguterana amagambo nabatumirije bwana ambasaderi ariko nanone abantu bo barimo gusa n'abamagana Rwanda Bridge Builders ni abantu bamwe na bamwe usanga bazwi cyangwa se bamenyerewe muri politike y'u Rwanda noneho ibyo ngibyo wenda reka twe kubitindeho ariko hari ikindi kivugwa cyuko ishyaka Ishema ryavuyemo cyangwa se ryabaye rigiye ku ruhande kubera wenda icyizere gikeya rifitiye Rwanda Bridge Builders bwana ambasaderi ni ukuri koko Ishema ryavuyemo niba ryaravuyemo ryavanywemo n'iki ubusobanuro baba barabahaye ni ubuhe twe navuga ko nta busobanuro by'umwihariko baduhaye banditsi barwa bayigira rusange ntabwo ari ukuvuga ko twayimenye twenyine bandikiye abagize Rwanda Bridge Builders bose ariko ibarwa iranasohoka ndumva yaraciye no kuri za Facebook n'ahandi kandi rwose Ishema n'abavandimwe bacu turakorana bafite uburenganzira bwo gukora ibyo bumva bijyanye n'imikorere yabo ariko rero twe twatangajwe nyine nuko babikoze bigasohoka kandi atari yo nshingano atari byo myumvikanire twagiranye abantu bari muri Rwanda Bridge Builders iyo usanze hari ikintu udahuje n'abagenzi bawe mu nama cyangwa se hatari mu nama urababwira uti biriya simbyumva mukaganira ni nabyo twabwiye Ishema mu by'ukuri ntabwo ari ukumena ibanga kandi twabyumvikanyeho ntabwo Ishema rero ryavuye muri Rwanda Bridge Builders ryavuze ko ritegereje ibisubizo ariko ko ribaye riretse kujya mu manama no gukurikirana ibikorwa byose nyamara turacyari hamwe baracyari muri za groupe zose dukoreramo ntabwo twize tuvuga ngo Ishema ryavuye muri Rwanda Bridge Builders nabo kandi barabizi ko bakirimo ibyo twandika byose nabo baba bireba nabo bakanyuzamo rimwe na rimwe bagacishaho za message kuko twifuza ko dukomeza gukorana ariko tugakurikiza nanone uburyo bw'imikorere tuba twarumvikanyeho ntabwo rongeye gutangira ngo mvuge ngo ingingo ya mbere Ishema ryanditse ngo bavuze ukuri ya kabiri barabeshye ya gatatu baribeshye ya kane baritiranyije oya icyo twakoze twe
nuko twifuje kuganira nabo kugira ngo twumve neza icyo bashaka kuvuga, ingingo batishimiye cyangwa se bafiteho ingingimira. Twarabandikiye tubabwira ko twifuza kuganira, dutumiza n'inama, dushyiraho n'abashinzwe ibibazo nako Ishema ryabajije. Ubwo rero ntabwo najya kuvuga ngo bigeze aha kuko ngewe iyo timu sinyirimo, ariko ibiganiro n'Ishema niba bitaratangiye biri mu nzira. Ntabwo ngiye bampa raporo buri munsi ngo twabonanye cyangwa ntitwabonanye. Gusa nanone hari abanyarwanda benshi babivuze batese niba hari ibyo mutumvikanyeho kuki mubishyize ku karubanda. Iryo jambo ku karubanda rikunze kugaruka, tukababwira tuti natwe ntabwo twari kwifuza ko rijya ku karubanda, ariko nanone turi muri demokarasi. Niba dusobanurira ibibazo byabo tukabona ko kuba bavuga ukuri, ibyo bashaka ko bihinduka dushobora kubihindura nanone, ariko bifashweho ibyemezo n'abari mu rwego nyunguranabitekerezo bose, kuko ntabwo ari komite mpuzabikorwa ifata ibyemezo. Nuko bimeze. Abo mu Ishema murabizi ko ni generation nshya, ni abantu bakiri bato bashobora no baba bashaka ko ibintu byihuta, wenda kubera amaraso y'ubuto, kubera ko nta bantu baba bafite ibitekerezo byinshi byiza, wenda bakeka ko abandi baseta ibirenge noneho bakabigaragaza. Ni byiza kugira ngo hataba n'abasigara inyuma cyane, wenda bagaseta ibirenge badusubiza inyuma. Ngewe nasanze ibi Ishema ryakoze atari bibi, gusa iyo nta mabanga menshi arimo, ariko utangiye gusohora ibintu burya abatabikurikira cyangwa abifuza ko umushinga upfa cyangwa uhagarara bo barishima bati baryanye bamaranye. Iryo nakwicira ijisho barumuna banjye na bashiki banjye bo mu Ishema. Rwose turaho tuba twifuza kuganira, ntabwo ari ngombwa ko abantu baganirira ku gasozi. Nicyo navuga, nahundi ibyo bavuze nta mpungenge biduteye, kandi niba harimo n'icyakozwe nabi tuzagikosora. Urakoze cyane. N'ubundi rero muri kino kiganiro ntabwo ndi bubure kukubaza n'ubundi ku kibazo cy'icyahoze cyitwa Initiative Humura, kuko muri aya magambo avugwa, ndetse ntekereza yuko Padiri Mutarambirwa Atanazi nawe hambere yigeze kubivugaho kuri radio imwe, avuga yuko Rwanda Bridge Builders ari umushinga wa Initiative Humura washimuswe. Bwana Ambasaderi, ndagira ngo ngusabe iki kintu nacyo ugisobanurira abantu baduteze amatwi, kuko bibaye ari byo ntekereza yuko byaba ari inkomyi mu mushinga wa Rwanda Bridge Builders. Umvise ko mbaye nkuseka, kuko ibintu byo gushimuta imishinga n'ibitekerezo nge biransetsa cyane, kuko Padiri Atanazi sinzi igihe yagereye mu mahanga, sinzi igihe yatangiye kujya mu by'imishinga yo guhuza abantu. Icyo nzi gusa nuko twahuye bwa mbere bantumiye mu nama ya Humura, nari natumiwe na Simpunga Loise. Inama za Humura zagendaga neza rwose, yari amanama meza kandi bavuga ibintu byiza, tuvuga tuti wenda ibyo twagerageje mbere bikatunanira bo bazabishobora. Aha nabashimira rwose kuko baje bashyira ikirenge mu byacu twari twarakoze, kuko burya hari imiryango myinshi yagiye ikora akazi ko gushaka guhuza abanyarwanda. Inteko y'ubwiyunge yose UPR yaragerageje mbere, Humura itaravuka. Umuryango wanjye n'uwa Claire n'abandi twagiye tugerageza kuva kera, kandi twarabikoze koko. Burya dufite imiryango yindi ihuriyemo n'indi miryango inyuranye, wenda itaragizemo abantu 35 nka Rwanda Bridge Builders, ariko twarabikoze. Yewe twarakoze muri cadre y'iyo inteko nyine y'ubwiyunge,
twari twarahuje abantu benshi barimo n'abakoraga n'umwami Kigeli. Ubwo hari imbere rwose imbere cyane iyo shyirahamwe ya Humura ritarabaho. Ikindi nabamenyesha nuko umuyobozi wa Humura ntabwo ari Padiri Mutarambirwa. Padiri Mutarambirwa sinzi imirimo afitemo cyangwa inshingano afite muri iyo association, ariko ngewe presidency ni Aloys Simpunga. Aloys Simpunga rero nka perezida wa Humura akaba ari umwe mu bashinze Rwanda Bridge Builders. Twaratangiranye, yanditse muri Rwanda Bridge Builders nk'umuyobozi w'ishyirahamwe Humura. Niba rero twarashimuse umushinga wa Humura, azabibaze perezida w'ishyirahamwe ryabo, ntabwo ari Rwanda Bridge Builders yabikoze. Kandi rero nubwo Aloys Simpunga ari muri Rwanda Bridge Builders, nibyo koko ari mu bantu batanze ibitekerezo tugitangira, yatumiwe kugira ngo aze nyine dufatanye, turabikora, dukora amanama. Tutaranakora n'iriya nama muri Gicurasi, Simpunga twaraganiraga kuri umushinga, agatanga ibitekerezo, abandi batari bazi ko naho muri baho bagatanga ibyabo, kugeza aho umushinga tuwandikiye tukawugeza ku mashyaka no ku mashyirahamwe ya societe civile. Ubwo rero navuga ko ntiriwe mvuguruza cyane Padiri Atanazi Mutarambirwa, ariko navuga ko hariya nabwo yarengereye, yaciye hejuru y'umuyobozi w'ishyirahamwe Humura riri muri Rwanda Bridge Builders, rihagarariwe na perezida ariwe muyobozi nyine wa association Humura. Aho ngaho byumvikane neza rwose. Wenda ashobora kuba atarabajije neza perezida wa Humura ngo amuhaze atese bari abantu ko mbona bari gukora nk'ibyo natwe twashaka gukora, kandi nzi ko Aloys Simpunga yari kumusubiza akabyumva. Navuga rero ko nawe yihuse gato, yarihuse ahamya ibintu ngo n'aba bakoze ibi kandi atari byo. Ikindi navuga nuko mbere yo gutangaza biriya yatangaje Padiri Mutarambirwa, twabanje kuvugana, arananyandikira ndamusubiza, ndamubwira nti rero kugira ngo utagenda ufite ingingimira, reka tuzahure tuganire, tugusobanurire ibyo bibazo wibaza, tuguhe ibisubizo, kuko kuri WhatsApp ntabwo byashoboka. Aragenda, ubwo nyuma yaho niho yanditse ibyo wabonye yanditse. Ariko twari twamwandikiye, ninjye wamwandikiye mu izina ry'abagenzi banjye, mubwira nti twahura tukaganira, kuko nicyo gikoresho dufite, guhura tukaganira turebana mu maso, aho kujya gusebanya, aho kujya guterana amagambo. Ngaho ngiki cyo nagusubiza ku byerekeye Padiri Mutarambirwa, kandi nizeye ko wenda nyuma banabiganiriyeho na perezida association yabo, tukazabona rimwe Padiri Mutarambirwa nawe mu nama akaza agakorana na bagenzi babo, tugafatana uruna tukuba kuri ya mushinga hamwe. Kuko icyo dushaka ni ukugira ngo nyine n'izo nkuta bamwe bakomeza gushaka kubaka hagati yacu, tugende tuzisenya buhoro buhoro. Ntabwo inkuta zubatswe mu Banyarwanda imyaka irenga amagana n'amagana, Abanyarwanda hagati yabo, abategetsi bagiye bateye ku Rwanda n'ibyagiye biba ku Rwanda byubaka izo nkuta. Ntabwo ari ibintu bishobora gusenywa mu mezi 5. Tubyumvikaneho, amezi 5 ni ubusa. Tumaze imyaka 26, bamwe tuvuye mu Rwanda duhunze, hari abandi bagihunga, hari abakiri mu Rwanda nabo tugomba kuzabagezaho umushinga. Ntabwo abantu bashatse kuba realists, ntabwo bavuga ngo kuki mu mezi 5 mutararangiza ngo inkuta muzisenye zose, ntibishoboka. Ntabwo, keretse ushaka kwirarira. Ariko ntabwo n'inzu ntabwo ushobora kugenda
kandi ari inzu isanzwe ntiwagenda ngo uyisenye mu isegonda imwe, ntibishoboka. Banyarwandakazi, inshuti mu duteze amatwi, tubibutse ko turi mu kiganiro Biza Tubireba Tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga Biza Tubireba, mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomsene Mporamusanga. Ni ikiganiro twateguye kugira ngo twimakaze umuco cyangwa se dutoza abanyarwanda umuco wo kwamagana ikibi icyo ari cyo cyose, aho cyaba giturutse hose, n'uwaba gikora wese, ndetse n'uwaba gikorerwa uwo ari we wese. Inshuti muteze amatwi rero, kuri icyo kibazo cya initiative Humura, nababwira yuko mbere yuko ikiganiro rwose gitangira twashatse umuyobozi wayo Bwana Aloyizi Simpunga, ntitwabasha kumubona, ariko ndagira ngo tubizeze yuko tuzakomeza gushakisha cyangwa se kureba ukuntu twavugana nawe kugira ngo atubwire uko imikorere ya initiative Humura ihagaze, cyangwa se n'uburyo ihagarariwe muri Rwanda Bridge Builders. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, turi mu minota ya nyuma y'ikiganiro cyacu, ariko ndagira ngo usobanurire abanyarwanda, kuko hari abakomeje kuvuga, ndavuga ku maradiyo atandukanye, bakavuga ko Rwanda Bridge Builders ari umushinga wa General Kayumba, ndetse akaba awuhagarariwemo na Ambasaderi Mukankusi. Ibyo byo urabivugaho iki, Ambasaderi Jean Marie Vianney? Ibyo ntacyo nabivugaho, ariko ni ikinyoma cyamba gusa. Ngewe Kayumba, niba ari Kayumba Nyamwasa mushaka kuvuga, niwe ushaka kuvuga? Kayumba Nyamwasa muheruka kera rwose, ariko nuko wenda imibereho yacu, ibyo tuba turimo itaduha uburenganzira bwo nako ubushobozi bwo kuganira, ariko ubusanzwe iyo bishobotse turavugana. Ariko kuva twajya muri uriya mushinga sindavugana nawe. Ikindi, uriya mushinga bavuzeho byinshi. Hari umuntu utuye mu Bwongereza tugitangira inama ya mbere, bavuze ati umushinga n'uwanjye, ati barawushimuse. Mu kanya twavugaga ko ari umushinga wa Padiri Mutarambirwa, abandi bati ni uwa Kayumba. Urumva rero bavandimwe muramusanga, ibyo bintu rwose haba harimo n'agasuzuguro, kumva ko Kayumba ari we wenyine ushobora gutekereza guhuza abanyarwanda. Abo ngabo nababwira ko bibeshya, kuko umushinga wo guhuza abanyarwanda bo hanze, bo muri opposition, ni ibintu twatangiye kera kandi twagiye dukora tukabigeraho. Ntabwo numva impamvu bakeka ko Kayumba Nyamwasa ariwe washaka ko abanyarwanda bahura, ko twe tutabishaka, ko yadushyizemo ishumi akadukurura ngo nimugende mwubaka ibiraro. Ibyo ngibyo ntabwo nakwirirwa mbisubiramo. Hari n'abanditse ko ari Kagame ushobora kuba yaradutumye, kandi ababyanditse n'abantu nzi ko bari batumwe ahubwo ni Kigali. Ntabwo rwose, ntabwo nabonye uko bisobanura, kuko erega rimwe na rimwe biranagora guhakana cyangwa kugira ikintu y'abantu babyemeje. Nibakomeze babivuge, ariko siko bimeze. Cyakora rero ntabwo tuzemera abavuga ngo ishyaka RNC ngo nirive mu mushinga kubera ko ririmo kana, ibyo ntibidushobora kubyemera. Abari mu ishyaka RNC n'abanyarwanda nkatwe, twe ntabwo turi abacamanza. Icyo ni ikintu nacyo ni ingingo tugomba gukomeraho. Ntabwo Kigali izagikora liste ngo dore liste y'abajenosideri, ngo bari abajenosideri ntibagomba kwemerwa mu ishyaka, mu ishyirahamwe, ngo tubyemere. Ntabwo abandi bo ku zindi impande bazajya bavuga ngo kanaka washobora kuba yaricanye, ashobora kuba yaribye, ngo tugiye gukurikiza ibyo ngibyo byabo ngabo. Twebwe twemeje ko tutari abacamanza, ntabwo turi abacamanza. Icyo twahagurukiye ni ukugira ngo duhuze abanyarwanda bose bifuza impinduka mu gihugu cyacu, bifuza demokarasi inogeye abanyarwanda bose, abantu barwanya ivangura riri mu gihugu cyacu, abarwanya ibinyoma, abarwanya ubwicanyi leta ya FPR ikomeje gukorera abanyarwanda hanze y'igihugu
mu gihugu, gushimuta abanyamakuru, gushimuta abanyapolitike, kwica abantu nka Bakizito kubera ko batavuga rumwe na leta. Ibyo nibyo byaduhagurukije kugira ngo duharanire kuzana umutekano ubereye abanyarwanda bose, tuve mu manyanga n'ubugome bw'ingoma ya FPR. Ubwo rero niba Kayumba Nyamwasa, niba Gilbert Mwenedata, niba Ndagijimana, niba n'abandi bose mu mashyaka ya politike dukorana bavuze bati nimuze twishyire hamwe tubikorane, ntabwo tuzabyanga rwose. Abafite abashaka kudushyiramo icyo kintu cyo kugira ngo bubake izindi nkuta hagati yacu, ntabwo izo nkuta ntituzazemera, ahubwo twe twazinduwe nyine no kuzisenya, kuzitura hasi kugira ngo twubake cya kiraro tuzahuriraho, tukajya ingamba, tukajya imbere turi hamwe, tukazana u Rwanda rushya. Abo ngabo rwose bashaka kutuvangira bavuga kanaka bakavuga kanaka, ntabwo tuzabyemera ibyo ngibyo. Uragira uti ntabwo tuzabyemera, ariko bwana ambasaderi, ndagira ngo nkubaze mu gusoza, iyi opozisiyo iri muri opozisiyo utekereza ko ari nde uzayungukiramo? Ariko se iyo opozisiyo erega murayigira nini? Iyo opozisiyo muvuga ni iyihe mu by'ukuri iyo muri opozisiyo? Ariko ambasaderi ntabwo bariya bavuze n'abantu ku giti cyabo. Padiri Mutarambirwa ni membre w'ishyirahamwe ryitwa Initiative Humura. Ntiwumva? Initiative Humura turakorana, ntabwo ari muri opozisiyo. Rero wenda yabajije ibibazo ku buryo atari yagombye kubibaza twebwe, atarabibaza uwo bahuriye mu ishyirahamwe, ariko ntabwo ari muri opozisiyo. Ambasaderi, aho hantu ntabwo uri kubiyoroshya. Niba hari abantu bahaguruka bati iyi Rwanda Bridge Builders igizwe n'ibisambo, igizwe n'abicanyi, igizwe n'iki, ntabwo ubwo urimo kubyoroshya mu by'ukuri, kutumva ko ari opozisiyo iri mu yindi opozisiyo? Ntabwo ndimo kubyoroshya, cyane ko rimwe na rimwe hari n'ibyo natwe twanga kuvuga kubera ko tudashaka kujya utangiye kujya kuvuga uti uriya dore ikimuri inyuma, nta kintu twakora. Twe turakomeza inzira yacu, ntabwo abo ngabo bashaka kuturangaza tubemereye, kandi ntibazabishobora. Ikibazo nakubwira ko twibagiwe ikinyamakuru cyangwa ikinyamateka kimaze iminsi gisohoka kuri interineti. Ndumva waragiye usoma, bamaze kutwandikaho nka 2-3. Ariko ibyo bandika ntawe ubisinya. Iyo umuntu atangiye gusohora za tragedy, kuko biroroshye gushyira ibintu kuri interineti, ukavuga wenyine ugatoroma, ukavuga ibyo ushatse, ntabwo wagusubiza kuko atazi n'uriwe. Numva? Ariko hari uburyo umuntu akurikira cya kinyamakuru cyane kuri interineti ukamenya aho cyandikirwa. Ibyo nabyo rero ntabwo twahora mu binyamakuru cyangwa kuri interineti cyangwa kuri radio tuvuga ngo bariya babeshye, modera babari inyuma naba. Turabareka tukabimenya, tugakomeza ingamba zacu, tugakomeza gahunda zacu. Ntabwo rwose twajya mu byo kuvuguruzanya n'abantu bose batwandikaho. Ariko ambasaderi, ikibazo cyanjye cyagiraga kiti, ibyo ari byo byose, baba benshi baba bakeya, baba abantu ku giti cyabo, nagira ngo mbaze nti muri uko guterana amagambo no gusa naho abantu bahanganye kandi ubundi bigaragara ko bagombaga hari gutahiriza hamwe, nagize nti ninde mu by'ukuri ubyungukiramo? Oya, nta wundi ubyungukiramo. Nakubwiye ko tugitangira uwa mbere watangiye kutwataka no kutubeshyira ibintu binyuranye ni ingoma ya FPR. Mwagiye mubona ibinyamakuru byabo byagiye byandika byinshi. Abo bose nakubwiye, The New Times, Rushyashya, Igihe n'abandi. Umuntu wungukira mu mwiryane ushobora kuba hagati y'abanyarwanda bo muri opposition n'abandi bitwa ko bari muri opposition, ariko burya rimwe na rimwe mujye mwitonda. Ushobora kubyungukiramo nako ubyungukiramo unakanda avuga ati nimumara nimugashiramo, nta wundi ni ingoma ya FPR.
iyo twe umwe atangiye akagira igitekerezo akakigaragariza abandi bakamutuka batanamubwiye bati kosora hariya dufatanye gorora hariya, urumva haba harimo igitekerezo cyangwa umutima wo gushaka gusenya gusa. Imishinga yose abanyarwanda bazajya batangira bakiri hanze, hari bamwe bayirwanya kubera ko batumwe n'ingoma ya FPR kuko ibi babangamiye, hakaba n'abandi wenda bafite inyungu zabo cyangwa bafite icyo bapfa n'abawutangije. Ariko rero uwo bishimisha nta wundi ni Perezida Kagame n'ingoma ye n'abandi bose, ni systeme ya FPR ibyishimira. Ubwo rero twebwe ntabwo twavuga ngo kugira ngo systeme ya FPR yishime ngo reka tube turetse gukora ibyo twakoraga. Ntabwo tuzahagarika umushinga wo guhuza abanyarwanda, wo gusenya inkuta zatumunze zitubuza kuba abanyarwanda kimwe ngo tureshye tuganire kivandimwe. Ntabwo tuzabihagarika, ahubwo tuzongera umurego. Kandi rero icyo nakwizeza abanyarwanda ari abavandimwe bacu turi hamwe muri Rwanda Bridge Builders, ari n'abandi barimo badusanga, kuko ubu turaganira biriya byose bimaze ibyumweru bizandikwa. Ariko ndakubwira ko hari indi miryango iri kudusanga, hari amashyirahamwe atari yamenye ko twatangiye adusanga. Ejo bundi numva ngo turi 45, nubwo kuba benshi si cyo cyangombwa, ariko ntibikagutangaza rwose. Ni umushinga ushyigikiwe, amezi 5 ntabwo ahagije kugira ngo tugere ku nshingano zose twihaye, ariko byabejo bundi tuzabigeraho kandi turabibijeje. Ikindi twasaba rero nuko abanyarwanda badushyigikira, ntibagwe mu mutego wo guterana amagambo. Ntabwo dukeneye rwose abantu batuvugira, kuko twe tuzi icyo dukora. Ntabwo turabahemu, ntabwo tugamije gutera intambara mu gihugu. Ariko abanyarwanda batwizere, baza bari muri uriya mushinga, amashyirahamwe n'amashyaka ya politiki arimo, baza abagize komite mpuzabikorwa. Ntabwo turi abantu bagashoza ntambara. Ikindi rero twashyize imbere ni uko dufite ikintu cyitwa diversite, wenda kitigeze kibaho. Harimo abanyarwanda b'inzego zose, b'amoko yose, b'ibitekerezo byinshi binyuranye. Kubihuriza hamwe rero nibyo bizavanamo intwaro ikomeye, umusemburo kugira ngo tuzubake igihugu gishingiye kuri demokarasi, gishingiye kubahana no kugendera abandi buhoro, ukabatega amatwi aho kugira ngo ufate inyundo ngo reka njye kumukubita. Dialogue bivuze gatatu, dialogue bwa kane niyo dushyize imbere. Kumenya kwihanganirana nicyo kizatuma tugera ku byo twifuza kugeraho. Murakoze cyane Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Akabazo ka nyuma karagira kati muri abubatsi b'ikiraro gihuza abanyarwanda, mu by'ukuri nyuma y'uko hari abantu bagaragaye banenga Rwanda Bridge Builders, haba hari intambwe mwateye muri urwo rwego rwo kubaka icyo kiraro kugira ngo mugerageze kumva ikibatera kuyinenga? Yewe twarabikoze, ariko nanone iyo umuntu akubwira ati sinshobora kukuvugisha, uramureka akabanza agakomeza akavuga akishimisha, ariko hagati aho ukanyuzamo mbese ukamubwira uti ariko turapfiki, waje tukaganira. Ibyo byose turabikora, ariko ntawe tuzibukaho, kuko igihe umuntu ataraba tayari gufatanya n'abandi, igihe akiri mu bitutsi, igihe akiri mu binyoma, biba bigoye kujya kumuganiriza. Uramureka ageraho nawe akabibona, kandi ibintu birajya imbere nyamara mu buryo bwiza rwose, uburyo bwiza, mu bwitonzi. Ntawe twakweze ngo tumujyane muri Rwanda Bridge Builders nk'uko bamwe banyuzamo bakabivuga, habe n'umwe. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Banyarwandakazi, inshuti muteze amatwi, nk'uko rero twabibabwiye, mu Kinyarwanda baravuga ngo umuryango utazimuye ugiye kuzimira.
ariko kandi ndagira ngo nanibutse ko nyabuneka ntabwo umuryango uzimurira kuri za social media cyangwa se mu itangazamakuru. Ntekereza yuko ari abanenga Rwanda Bridge Builders bafite uburyo babikoramo badashyiranye ku karubanda ngo byumvikane nko gusebanya no gutukana. Ari kandi n'abagize Rwanda Bridge Builders bafite inzira bakwiriye kuzanyuramo kugira ngo be gukomeza wenda kugaragara nkaho hari igice kiri hanze y'umushinga w'ubumwe n'ubwiyunge no guhuza kw'abanyarwanda. Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tugushimira umwanya wawe uba watanze kugira ngo uganirize abakunzi babiza tubireba. Hamwe n'ibyo rero ndagira ngo ngusabe niba hari ikindi kintu waba utibutse kuvugaho ufata umwanya muto ukivugeho, hanyuma ubone rero no gusezera ku bakunzi b'ikiganiro cyacu. Urakoze cyane. Icyo navuga ni kimwe, ni ugushimira abampaye icyizere cyabo bakansaba ko igihe cyose bizajya biba ngombwa najya mbavugira ntanga ubutumwa bwa Rwanda Bridge Builders. Ndabashimira kubera ko bakomeje kungaragariza nyine icyo cyizere, ariko kandi mbashimira cyane ubwitonzi n'ubushake bagaragaje. Tubitangira ntabwo nari nzi ko abantu 100 bataziranye na busa, kuko hari benshi batari baziranye, ariko barahuye bahura nk'abanyarwanda barizerana, turatangira turaganira, turatangira dutanga ibitekerezo, dushyiraho mbese n'uburyo bwo ibyo bitekerezo kubikusanya, dushyiraho amatsinda yo gukora imirimo abantu bemeye gutangamo umuganda, kandi koko bakawutanga. Ni ibintu bigaragara ko bafite ubushake. Ariko rero muri ibyo byose harimo bamwe bashobora kuba barabitekerejeho cyane mbere, babifite ku buryo babyumva neza, hakaba n'abandi wenda batigeze batekereza kuri icyo kibazo, ariko bazi neza uko u Rwanda rw'ejo, u Rwanda ruzaza rugomba kuba rumeze. Icyo rero nasaba bagenzi bacu ni uko twese ari abasanzwe barabitekerejeho cyane, ari n'ababijemo vuba, twakoroherana, kandi koko kugeza ubu niko bimeze, tukoroherana, ntihagire ushaka kwihuta kurusha abandi, ntihagire uwavuga ati ubwo biriya ntabyemeye byose nibigwe hasi. Nuko amashyaka nuko yagiye agwa kera, imiryango ya sosiyete sivile nuko yagiye isenyuka. Ibyo ngibyo twebwe muri Rwanda Bridge Builders twubatse uburyo bwo kuganira, dialogue, nongere mbisubiremo, koroherana, tubyimakaze, nitumere nka wa wundi uvuga ngo niba tumva ibyo mbabwiye nzabica. Twebwe ntabwo ari icyo dushaka. Turashaka kwimakaza amahame ya demokarasi, tugatangira kuyamenyera mu gihe tukiri hanze, kuko ibyo kuzana demokarasi mu Rwanda byo ntabwo bizatinda. Kera icyabihagarikaga nuko twabaga buri muntu akora ku ruhande rwe dutatanye, ariko kubera ko twishyize hamwe turi hafi ya twese n'abandi baracyaza, nemeje ko bitazatinda. Nijeje abanyarwanda rwose ko tutazasubira inyuma muri uriya mushinga twatangije, kandi tubasabye kudushyigikira, gushyigikira umushinga wa Rwanda Bridge Builders. Nicyo kintu narangirizaho, mbasabye ko icyo kiraro turi gutegura neza kugira ngo ababishoboye bose bakizeho, tuganire, dufate icyemezo cya nyuma cy'ukuntu ibintu bigomba guhinduka mu gihugu cyacu. Mbasabye kuzatwegera tukabirangiza twese turi hamwe. Murakoze cyane. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Uyu munsi rero reka nsoze ikiganiro cyanjye mbwira abanyarwanda ngo reka be kumera nk'aba bagabo bubakaga umunara w'Ibabeli, hanyuma bakaza kunanirwa kuwubaka bitewe no gushwana no kunanirwa kumvikana ku cyo barimo bakora.
Nshimire rero mwese mwaduteze amatwi, mbashimira ibitekerezo byanyu, mbasabe kandi mukomeze mutwandikire kuri email yacu mporanepo@gmail.com. Mutwandikire kandi ku rubuga rwacu rwa YouTube, muduhe ibitekerezo, ababikunze mu bitugaragarize rwose, ababinenze namwe mutwandikire kugira ngo tumenye aho tugomba gukosora. Twibutse ko byose bikorwa mu kinyabupfura, nta guhangana, nta gutukana, nta no gusebanya. Ikindi kandi mbasabe ku batari bakora subscribe cyangwa se sabone, mubikore kugira ngo turusheho kwagura umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro. Murakoze cyane rero, ikiganiro biza tubireba tugaceceka nakagaruka. Mwari kumwe na Jeanne Pomsene Mpuramusanga. Umutumirwa yari Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, akaba n'umuvugizi wa Rwanda Bridge Builders.